Shebuja wanjye, bitese makurusi shana ringo kumbuye. Ukuntu uri mwiza ariko ntabwo nakurusha. Ujye ubimenya rimwe na rimwe. Ok, none se reka nkubwire ishema, buriya ujya umenya ukuntu uriya mugore atagukunda, uriya mugore ngo ni mama wawe, jya umenya yuko mukaso si nyoko. Urumva uriya mugore ntukamworohere, urumva ujye umuzunguza, ewana umuteze abantu, umuteze isi simubone, wabyumvise? Kubita imfubyi yibwiriza kuri rwose. Erega ndabizi ko ari we wishe mama. N'ubundi niwe wishe mama wawe. Rero ntabwo nanjye namworohera, sinzigera mworohera kuko ndamutse ntuje mukuru wanjye yaratujwe cyane, yazaturangiza twese. Yamusaze ku buryo buhagije, urumva uburyo azavanamo ibitenge akirukanka ku karubanda. Ndibyiborere, ndibyiyizeye. Ubona ukuntu papa ari umwana mwiza, ariko uriya mukaso mama yake na mama, uziko nta mugore mubi nari nabona nkuriya. Ni ishyano. Uzi ibintu yankoreye? Andi mideni yaranyambuye, duhuriye mu nzira aneza abantu. Uriya mugore ntabwo ari mwiza. Uzi ko nanjye yashakaga kundoga. Ndetse tugafatanya ahubwo tugahangana. Ahubwo kora rwose. Oya wumura, ngenda umuntu w'umugabo kandi nta muntu w'umugabo ugenda avuga nk'abagore, kandi abagore nabo ni bamwe na bamwe, si bose. Tumutesha umutwe. Wumva uri tayari? Ngenda tayari, nditeguye. Noneho dore ikintu cya mbere ubanze kumukorera, ufate urusenda, najya koga akubwiye ngo ushyire amazi muri dushe, urusuke mu mazi. Noneho urwo rwonyine rurabanza rumusazi yoga umubiri wose, noneho arasohoka yirukanka yambaye ubusa. Tubanze tumukorogoshore natwe, noneho ejo nitwongera guhura nzakubwira ikindi kintu uzamukorera, sibyo? Ndabikora nk'uko ubimbwiye. Sawa, ubwo umugambi ni uwo. Sawa, bayi. Mireye, aha hantu nkuzanye hari ikintu gikomeye hanyibutse. Aha hantu niho nari narabwiriye Mulisa ko mukunda, kandi sinifuzaga ko Mulisa twaburana, ariko kubera ko ibihe biha ibindi nyine nizeye umwana w'umuntu mwiza. Ariko aka kanya ndashaka kukubwira ko ngukunda, kandi ndashaka kukubwira yuko wazaba hazaza heza hanjye tukigumanira ibihe byose, kandi ndashaka ko gusezeranya yuko ibyiza byanjye n'ibibi byanjye byose tuzabisangira. Umulisa rero nkubwira, yewe mu mutima ariko uribuka kuva kera kunda gukundaga mba mu mutima wanjye rero ndimo ndumva uri kugenda uhindagurika, sinzi impamvu. Wowe ni wowe ugenda uhinduka. Umva rero nkubwire, aba bana banjye urabizi nyina ntawe bakiri, ni wowe ugomba kubabera nyina. Ibyo ntabwo ubizi cyane cyane, witonde witwa Isheja. Isheja akagakobwa keza cyane nkunda. Ndagakunda cyane rwose Isheja. Kanze muhamagare. Sinzi impamvu umutima wanjye ubumbwira ko utabanye neza. Mukunda cyane. Muhamagare. Ishe! Gahamagare kaze. Ngwino hano. Genda uhagarare hirya hafi ya mama wawe. Niko nyoko uyu nguyu nta kibazo mufitanye? Ntabwo tubanye neza, nta kibazo cye. Isheja chéri, hari ikibazo dufitanye njye nawe? Nta kibazo dufitanye. Okay, umurebe urebe n'abandi. Urumvikana? Bose naje niyemeje kubarera pe. Kubera ko ngewe sinzi ukuntu ngira za pressentiment. Pressentiment ni ugutekereza ikintu gishobora kuba kibi, kandi nawe ubwire n'abandi, nawe mujye mumwubaha. Murimo kunyumva neza? Kumva ni ukuri turanamwubaha cyane. Turanamukunda pe. Umuntu aranyubaha rwose nta kibazo. Okay. Ngaho ugiye. Turagukunda. Kabona muheto, ngeze Imana arabyiyemerera imbere ya soko mbakunda. Ndaje nkwemeze uko ndeba ndi ingona n'imbere muri njye harimo indi ngona. Ndaje nkwemeze. Papa harikika ko njye ndi umwana. Uruzi ahubwo. Umva uko mama yavuye yasohotse mu rugo nawe niko uzasohoka. Muratsa uraje ubone. Ahari ari gukeka yuko kuba nemereye data yuko ngukunda ari impuhwe. Ararukeka ko nanjye kuba naje kwicara mu rugo nyoko yararumusimbuye marimo. Uje guhangana na Isheja. Ndaje guhangana nawe. Ndaje guhangana. Niba uri ingona nanjye ndi iyindi. Ushobora kuzanzana ayo magambo yawe nkakunoba. Se ngupfure gusa. Itonde di. Itonde mada. Tonde. Naje nje kandi muzambona. Nanjye warahansanze rero. Aha ni kwa data. Sikara gakuru kawe ngo kaba kagiye gusenga. Nzagasanga mu gihe nzagapfuriramo. Upime ukore no ku mwana n'umwe. Buretse uzabibona. Njye ntabwo ndi mukuru wanjye. Njye ntabwo ndi mukuru wanjye. Uzapime wibeshye ukore no ku muvandimwe wanjye n'umwe. Waba uzi ngo ufite akataka. Nakubwiye ngo winkoraho. Yewe dore uko kameze. Umva nzakwereka. Umva tuzahangana. Nakakata kameze nk'ake igiheri cyangwa se icyo kirya. Ewe we. Kuba mfite ingana gutya uragira ngo ngire umuduri nk'uwo wawe. José, ngwino. Umva José. Karame papa. Siwe mukuru mu bana nabyaye? Yego. Mbwira. Uyu nyoko yewe nzi neza ko nyina wundi bari nyina wundi. Si neza ko ari mukaso. Umubanye neza ko utambeshye dore uvuye no gusenga ngira ngo. Batubanye neza cyane nta kibazo. Ntekereza nkumva wenda hari ikibazo cyaba gihari. N'ubu ngubu nari ngutegereje kugira ngo uze mbikubaze. Akenshi mba nagiye gusenga ariko hano mu rugo nta kibazo gihari ni ukuri. Mu rugo nta kibazo, mama nawe adufata neza nta kibazo dufite. Icyo ngiye kubasaba rero ni kimwe, namwe mumubere nk'abana, sibyo?